Yego, hari abo mbona bazamuye ikiganza hariya munsi ya screen. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze cyane kuduhereza uyu mwanya ngo tuganire. Ni ukuduha uyu mwanya. Ni ukuduha uyu mwanya, ntabwo ari uguhereza. Wikosore, bisubiremo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze cyane kuduha uyu mwanya ngo tuganire. Njye banyita Trésor Gashonga, ndi rwiyemezamirimo ukiri mutoya, mfite kampani bita Inshuti Foods Limited. Inshuti ni food brand itunganya urusenda cyangwa se twongerera agaciro igihingwa cy'urusenda, tukaba dukorana n'abahinzi basaga 100. Product zacu tukaba tuzicuruza hano mu Rwanda no mu masoko agiye atandukanye hirya no hino mu mahanga. Tukaba dufite na resitora icuruza ama chicken wings cyangwa se inkoko ziba ziri marinated, amwe mu masauces dukora. Turabashimira cyane kubwo ama opportunities agiye atandukanye muduhereza nk'urubyiruko, ariko mu rugendo hari ibintu bigiye bitandukanye biba igicantege. Nk'urugero, hari ibintu Nongera byinshi. ukosore, ntabwo ari uguhereza. Turabashimiye cyane kubw'amahirwe atandukanye muduhereza. Aya. Muduha. Turabashimiye cyane kubw'amahirwe atandukanye muduha. Ariko mu rugendo hari ibintu bigiye bitandukanye biba ari imbogamizi. Nk'urugero, hari ikintu abantu bagiye batandukanye bagiye batakoringaho kijyanye na access to finance. Nk'urugero, nk'urubyiruko, buri gihe iyo ushatse kugana banki ushaka inguzanyo, bijya bagusaba collateral cyangwa se ingwate. Mu by'ukuri twebwe nk'urubyiruko ntabwo tuba dufite twese ingwate. Ikindi nanone, ku bagize amahirwe yo kubona ingwate, ugasanga bisaba procedure nyinshi cyane. Rimwe na rimwe igihe baguhaye ayo mafaranga, akaza utagikeneye, I mean, atabasha kugufasha mu bintu wari ukeneye. Mu by'ukuri tukaba twabasabaga, Perezida wa Repubulika, yuko amabanki n'abandi bafite mu nshingano yuko batureba icyoroshye, kubera yuko ntabwo twese tugira ama loan. Urebye impact y'ibi bintu turimo tuvuga, yewe nk'urugero, nk'urubyiruko, kampani yanjye ihereza akazi abantu 25, iha akazi abantu 25, ikaba inakorana n'abahinzi basaga 100. Ariko bikunze ku buryo ki kubona ama loans mu buryo bworoshye byajya bishoboka, mu gihe kingana n'imyaka 3 twabasha guha akazi abantu basaga 500, twabasha guha akazi abantu basaga 500. Ikindi, tukabasha no kuba twafasha abahinzi basaga 1000. Ikindi, tukabasha no kuba twakohereza ibyo dukora mu mahanga. Ikindi, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, dufite ikibazo gikomeye cyane kijyanye na packaging ku bantu bari muri business zo kongerera agaciro ibiribwa, aho usanga cyane cyane tubwirizwa gukoresha eco-friendly packaging, ariko akenshi na kenshi ugasanga kuzibona biragoye hano, wanazimportinga uzivanye hanze ugasanga wishyura imisoro myinshi, ku buryo usanga bibangamiye ubucuruzi dukora. Murakoze. Murakoze cyane, Trésor. Reka twakire n'ibindi bibazo nka bibiri, ubundi bisubirizwe rimwe. Niba hari undi ushaka kugira icyo avuga hano, mutagira ngo nabateye umugongo rwose, namwe ndabareba. Yes. Muraho neza, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Nyakubahwa abayobozi b'igihugu. Mbaje kubashimira cyane. Njyewe nitwa Krista Bizumuremyi, nkaba ntuye mu Bubiligi. I'm a student who is aiming for a communication degree and a bachelor's. If you allow me, I will continue in English to express myself correctly. Before I start, I would like to thank everyone for being here. I don't take this chance for granted because I've already learned a lot of insights about my country, how it's growing, and where we have to grow. So first, I would like to commend the government for a strong investment in digital services and effective technology here in Rwanda. But as a Gen Z, for what I see around the world is increasingly embracing the artificial intelligence. And my question was if we are exploring how AI can be a leverage to support our vision in 2050, especially in innovation. Thank you very much. Murakoze cyane, Krista, kandi twibutse n'abandi kurasa ku ntego. Reka twakire undi umwe, hanyuma tubone kujya no kuri site ya Nyabihu. Abanyabihu mwe mwiteguye, turaje mu kanya. Twakwakira ikindi kibazo kimwe, hanyuma tugakomeza. Twibuke guhina, hanyuma turase ku ntego ndetse. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Mushimiyimana Marie Rose, nitabiriye umushyikirano nturutse mu karere ka Ruhango. Ndashima ikiganiro cyiza kimaze gutangwa ku iterambere ry'ubukungu kandi rirambye, ariko kuri kino kiganiro nahise ngiraho ikibazo. Ni byiza koko, ubukungu bw'igihugu cyacu buri kwihuta kandi igihugu cyacu cyateye imbere ku buryo bugaragara kandi byivugira, ariko mfite ikibazo kirebana n'izamuka ry'ibiciro ku isoko. Ese ubushobozi bw'umuturage buhuzwa bute n'iterambere rirambye, dore ko ibiciro ku isoko bizamuka umunsi ku wundi? Murakoze. Murakoze cyane, Marie Rose. Reka duhere nko kuri Minisita Paula, Minisiteri y'ikoranabuhanga na Innovation. Hari ikibazo Christa yabajije: ese turiteguye mu byerekeranye n'ubwenge buhangano? Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Yego, turiteguye mu bijyanye n'ubwenge buhangano. Twashyizeho politiki ijyanye n'uburyo twakwitegura nk'igihugu, uburyo dushobora kubyaza umusaruro ubwo bwenge buhangano. Ubu ngubu ingamba zikaba zishyizwe mu burezi, mu buzima hamwe no mu buhinzi. Bitavuga yuko n'ahandi hose tutazashyiramo imbaraga, ariko aho niho twagiye dukurikije strategy n'inyigo twakoze, niho hagaragara ko dushobora mu myaka 5 iri imbere kubona umusaruro uhagije ujyanye n'uburyo twakwifashisha ubwenge buhangano. Ngira ngo ibintu bitatu politiki yacu ireba ni ukugira ngo turebe uburyo twakwifashisha ubwo bwenge buhangano mu iterambere ryacu nk'igihugu. Icya kabiri ni ukubaka ubumenyi ari ku baturage n'abakoresha ubwo bwenge buhangano umunsi ku wundi. Icya gatatu ni ukubaka companies cyangwa startups zishobora kugira izo solutions zagenda zibyazwa umusaruro, zikaba zanatangwa hanze y'igihugu. Ibyo byose rero bikaba bisaba ubufatanye n'abantu batandukanye, bikaba bisaba ko tunareba n'ubufatanye ku rwego mpuzamahanga, kugira ngo uko iterambere rya AI rigenda riba, natwe nk'igihugu dushobore kuba twabyifashisha mu ngamba zo guteza imbere igihugu cyacu. Murakoze. Murakoze cyane, Minisita. Mbere yuko tuva hano, Minisita Yusuf, hari ikibazo cya mbere cyabajijwe na Trésor ndetse n'icya Marie Rose, mwabifatanya mukabasubiza, tukabona kujya kuri site. Yes, murakoze. Hari ikibazo Trésor yabajije kijyanye n'ingwate, ariko n'amafaranga ahenze yo gushora muri business bafite. Icyo twababwira ni uko muri Development Bank of Rwanda, BRD, harimo imishinga ifasha business ntoya. Nk'uko mbyumva, ndabona business ishobora kuba itarakura cyane, business ntoya, business z'urubyiruko, business z'abagore, business zikora mu buhinzi. Izi business zose zifite facility muri BRD ifasha ibintu bibiri: ifasha gutanga garanti ku badafite ingwate. no gufasha kubona inguzanyo zihendutse. Icyo nababwira cyane cyane Trésor, mwatugana tukareba business zanyu, hanyuma tukabahuza na banki y'iterambere, hanyuma tukareba uko tubafasha. Hanyuma ku kibazo cy'ibiciro bizamuka, cyane cyane ibiciro by'ibiribwa, ikibitera cyane ni umusaruro muto, umusaruro udahagije, cyane cyane umusaruro w'ubuhinzi. Nta kindi gisubizo, igisubizo ni nk'uko minisita w'ubuhinzi yabivuze, tugomba kuzamura umusaruro. Umusaruro ntabwo urimo kujyana n'umubare w'abaturage wiyongera. Hari pressure ikomeye iterwa n'umusaruro muto udahagije, ku buryo nta kindi gisubizo, igisubizo ni ukuzamura umusaruro, kandi nabyo nk'uko twabisobanuye, nabyo tugiye kubishyiramo imbaraga. Murakoze. Murakoze, Minisita Yusuf. Abari kuri site ya Nyabihu, twongeye kubaramutsa cyane, umwanya ni uwanyu. Murakoze, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Mukasinteriyada, ndi Inzirakurutwa mu karere ka Nyabihu. Nyakubahwa, ntewe ishema no kuba ngiye kubagezaho uburyo nakiriye impanuro mwaduhaye. Umuturage w'akarere ka Nyabihu afite aho avuye, afite n'aho ageze. Ubu ngubu umuturage wa Nyabihu abasha kuvuga Icyongereza. I can speak English. Ni ukuvuga ngo rero, nyakubahwa, impanuro mwaduhaye twazumvise, zaba izo mu Kinyarwanda, zaba n'izo mu Cyongereza, twiteguye kuzishyira mu ngiro. Mu by'umwihariko tugiye kwigira kugira ngo nibura turebe ko twakwihutisha iterambere ry'umuturage, twirinda uwatumeneramo uwo ari we wese. Ndashimira gahunda mwashyizeho yo kohereza abana mu marerero no kugaburira abana mu bigo by'amashuri. Iyo gahunda idufasha kurwanya igwingira mu bana, ndetse iturinda drop out mu mashuri. Ababyeyi nabo tubona umwanya uhagije wo gukurikirana ibikorwa byacu by'iterambere. Nyakubahwa rero, ndashimira by'umwihariko ibitaro bya Bigogwe mwaduhaye, byaje byunganira ibitaro by'akarere byubatse mu murenge wa Shyira. Ibiriya bitaro bya Bigogwe byakira umubare munini w'abaturage ku buryo birenze ubushobozi bw'ibyo bitaro. Nanone inyubako z'ibitaro bya Bigogwe ni iza kera. Ibitaro rero bikeneye kwagurwa, gusanwa, kongererwa ubushobozi kugira ngo umuturage abashe kugira abone serivisi zimugenerwa uko zingana kose, azibone mu gihe gito kandi heza. Yego. Murakoze, Eliada. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze cyane, namwe murasobanutse. Twibuke kurasa ku ntego kugira ngo n'abandi babone umwanya wo kubaza. Murakoze cyane, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Dusabe Bernard, nkaba Inzirakurutwa mu karere ka Nyabihu. Mu by'ukuri ibyo kubashimira ni byinshi, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ariko reka ngaruke ku gikorwa cyiza cy'indashyikirwa mwatugejejeho nk'Abanyarwanda cyo kudushyiriraho umurenge SACCO. Bityo ndase ku ntego mbabwira ko twanejejwe cyane na automation mwashyizeho, aho Umunyarwanda nangwa se umunyamuryango atakibikuriza mu murenge we gusa, akaba abikuriza mu murenge, mu karere kose nyirizina kagizwe n'imirenge 12. Bityo ibyo bikaba byaradushimishijwe, mu bishimirwe, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Sinasoza ntatanze icyifuzo. Mu by'ukuri ndabizi neza yuko mushimangira ihame ry'iterambere, nkaba mbasaba, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nk'uko mwashyizeho gahunda ya automation tukaba tubikuriza mu karere, byaba byiza mudukoreye automation mu rwego rw'igihugu. ku buryo umunyamuryango ava muri Nyabihu akagera Nyagatare, akagera Rusizi adatwaye amafaranga mu gikapu, ahubwo agasangayo serivisi z'imari, bityo bikamworohera. Murakoze, turabashimiye, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze cyane, Bernard. Icyifuzo cyawe cyumviswe. Mbere y'uko tugaruka kugira ngo Minisitiri w'Ubuzima asubize ikibazo cya Eliada, reka tubanze twerekeze muri Gakenke. Gakenke, mwiriwe neza? Muratwumva? Umwanya ni uwanyu. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Niyonizeye Salomo, nkaba ndi umwe mu baturage batujwe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Kagano ho mu murenge wa Muzo mu karere ka Gakenke. Nkaba mpagurukijwe no kugira ngo nze kubashimira, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ariyo mpamvu nsaba abantu bari hano kugira ngo bantize amashyi kugira ngo mbashimire. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubu ngubu ngewe Niyonizeye Salomo, ngewe ibyishimo birandenze, kuko uyu munsi nkurikije aho nari ntuye hashira ubuzima bwanjye mu kaga, uyu munsi nkaba naragiriwe amahirwe yo gutuzwa mu mudugudu w'icyitegererezo, nkaba ndi umwe mu baturage bangana n'imiryango 124 imaze gutuzwamo. Ariko uyu munsi ngewe kuba mpagaze aha ngaha ni uko bindenze. Ni ukuvuga ngo u Rwanda rurimo rurushaho kugenda rundyohera, kuko muri iyi myaka 3 maze muri uyu mudugudu nibwo u Rwanda rundyoheye kurushaho, kuko indi myaka 40 nari 39 namaze nayo maze ndi mu mubabaro. Ariko uyu munsi ndanezerewe kuko ndi mu mudugudu w'icyitegererezo, aho ndi kumwe n'abandi, kubwo aho narindi nari nsigaye ntuye ku musozi ndi umwe, abandi baragiye bagenda bakahansiga kubera ko hari ibiza. Ariko uyu munsi nkaba ntuye ndi kumwe n'abandi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndagushimira. Kandi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndagushimira ko ubwo mukomeje gutekereza ku muturage, umudugudu dutuyemo uyu munsi ukaba uri kubakwamo n'agakiriro, nanjye nkaba ndi ku ishuri ubu ndi kwiga kugira ngo nzakoreshe imbaraga zanjye mu gihe tuzaba twamaze gutuzwamo, agakiriro kamaze kuzura, nkazakoreramo ubusuderi, nanjye nkazarushaho kugumya kwiteza imbere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ntabwo navuga byinshi kuko mbivuze ahari nafata ukwezi cyangwa se umwaka, kuko mu myaka 39 nari mbayeho nabi, ibyo navuga ni byinshi cyane. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo nsaba Imana ikukomereze, iguhe amagara mazima kugira ngo ukomeze kuyobora u Rwanda n'Abanyarwanda. Murakoze, murakarama. Murakoze cyane. Twakwakira undi muntu umwe Gakenke, tukabona kugaruka. Murakoze cyane, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Amazina yanjye ni Mukashyaka Purasidi, nkaba ndi urubyiruko rwo mu karere ka Gakenke. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabashimira nk'urubyiruko amahirwe muhora muduha gushyiraho Youth Connect, tugaragaza ibikorwa byacu, dufite imishinga mwadushyiriyeho n'amarushanwa y'Umurenge Kagame Cup, twese turayitabira, dukina umupira, gusiganwa ku maguru, aho ntakitwa Purasidi nsigaye nitwa icyogere mu kwiruka, aho maze imyaka 4 mbu wa mbere ku rwego rw'igihugu mu gusiganwa ku maguru, ndetse imidari n'amashimwe mpora mbyakira, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Bityo bikaba byaramfashije kwiteza imbere, nkaba mfite bizinesi nkora naravuye mu bushomeri. Akarere ka Gakenke dufite ikipe y'abagore, aho nanjye ndi rutahizamu, nkubita shoti umupira ntugaruke. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tukaba twifuza ibikorwa remezo bya siporo bidufasha gukomeza kwagura siporo zacu, cyane kuko na siporo ni ubuzima. Akarere kacu ka Gakenke karangwamo n'imisozi, aho dufite umusozi wa Kabuye, ni umusozi mwiza cyane ugendwa na bose, cyane cyane twebwe Abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga. Ariko Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tukaba twifuza abashoramari baza kuhakora ubushoramari, bikazafasha abakerarugendo ndetse natwe twese kubona aho baruhukira, kubona ibiryo bitunganyije neza, ndetse natwe Abanyagakenke tugakomeza tukabona imirimo, cyane cyane natwe urubyiruko. Urakoze cyane, rutahizamu. Uherutse inaha mu karere ka Gakenke ku itariki 14 z'ukwezi kwa 7 2024, mwatwemereye yuko muzagaruka tugasangira ikigage. Rutahizamu None Placide. abakorerabushake twariteguye, dufite isuku, ndetse twarwanyije n'ibiyobyabwenge, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze cyane. Rutahizamu, murakoze cyane, mukomerezaho n'ubutumire buriya bwamugezeho. Reka tugaruke hano muri Kigali Convention Center. Hari ikibazo kigeze kubazwa ku byerekeranye n'amabuye y'agaciro, ndetse na nyakubahwa Perezida wa Repubulika aravuga ati nta bakora muri ayo mabuye y'agaciro uretse abayobozi muri urwo rwego bahari. Hari uwashatse kugira icyo abivugaho, reka tumuhe umwanya mbere ko twakira ibisubizo ku bibazo bimaze kubazwa. Bwana Malik, umwanya ni uwanyu. Murakoze, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Numva Perezida yari yabajije icyo kibazo, ariko yongeye no kudufasha kugisubiza. Ibyo nanjye nshimangira ni uko dufite amabuye y'agaciro, dufite amabuye y'agaciro kandi menshi. Murabizi mwese, nk'uko uyobora ikigo cya mine yabivuze neza, yavuze ko ubucukuzi bwatangiye kera, ni mu myaka ya kera, kandi ukurikije amateka, mbere y'uko banambuka banajya no mu bihugu duturanye, abaje gukora uwo mwuga batangiriye mu Rwanda. Amateka avuga nyine ko batangiriye za Rwinkwavu na Rutongo, hanyuma bagenda bakurikira iyo filo, kuko ubucukuzi bugenda bukurikira, ni nk'umukandara. Ibyo rero ntabwo amabuye yaba ahandi ngo tuvuge ko mu Rwanda adahari. Abanyarwanda benshi rero, iyo bivugwa, musanga benshi mu maso iyo bareba ni nk'aho batabyemera. Nanjye nashaka rero kubihamya. Ariko ikindi twakongeraho, abanakora n'ako kazi ko gushora ayo mabuye hanze, muzanabirebe, twe turacukura, ariko abayagura bakayajyana hanze abenshi ni n'abanyamahanga bakomoka muri ibyo bihugu mwumva bakomeza kujya bavuga nyine ko nta mabuye tugira. Bazabaze bene wabo baza kugura bakayashora. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, natwe koko ntabwo tunabujijwe kugira umutekano nk'uko tuwufite, tube twagira inganda zo gusukura ayo mabuye. Byaranagaragaye, twagize uruganda rusukura zahabu. Dufite ibihugu byinshi byifuza, byanatangiye no kuzana zahabu yabo mu Rwanda, bakayisukurira hano, hanyuma igashorwa hanze. Ibyo birazwi, dufite benshi bakomeje kubitubaza b'abanyamahanga, tukabereka ibipapuro bibigaragaza. Nkaba rero nakangurira n'abandi, utekereza no gushora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ntagatekereze kabiri. Ubanza ari nabyo bituma benshi b'Abanyarwanda badashora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Murakoze. Murakoze cyane. Mu kanya turaza kujya ku zindi site, ariko reka tubanze dusubize ibibazo babajije. Hari Eliada w'Inyabihu yavuze ku byerekeranye no kuvugurura centre de santé. Ndabona Minisita Sabin ahari, mwamusubiza. Murakoze, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nibyo, ibyo Eliada yavuze ni ukuri. Dufite ibigo nderabuzima bitatu mu Rwanda bifite abarwayi benshi kurusha n'ibitaro bimwe na bimwe. So Bigogwe irimo, Rutare ndetse na Ngeruka, ku buryo dufite gahunda y'uko bikwiye kuba byategurwa kuba ibitaro. Namwizeza ko iyo gahunda tuyifite, ariko hagati aho ikiri gukorwa ni uko nka Bigogwe ubwayo ifite abaganga batanu, medical doctors. Ubundi ibigo nderabuzima murabizi ko bitagira abaganga. Icyo ni icyari cyakozwe kugira ngo babashe guha abaturage ubuvuzi. Igikurikiyeho rero ubwo n'indi ntambwe iri muri iyo gahunda hamwe n'ibyo bigo nderabuzima bibiri, Rutare ndetse na Ngeruka. Hari n'ikindi nyakubahwa Minisitiri w'Intebe yavuze ku bitaro bya Ruhengeri bigiye gutangira kubakwa, nabyo utekereza ko bizagabanya ubucucike cyangwa se umubare munini w'abarwayi bari muri kariya gace byegeranye. Ndumva ari cyo naba musubije. Murakoze. Murakoze cyane, Minisita. Hari icyo Bernard nawe w'Inyabihu yabajije ku byerekeranye na automation. Minisita Yusuf, mwamusubiza. Ya, murakoze. Icyo nabwira Bernard ni uko gahunda dufite ni uko muri uku kwezi kwa gatatu tuzarangiza guhuza SACCO zose z'imirenge ku rwego rw'akarere. Hanyuma gahunda ni uko mu kwa gatandatu uyu mwaka turateganya kurangiza guhuza SACCO zose z'uturere. Gahunda irahari kandi turizera ko bizagenda neza. Murakoze. Murakoze cyane. Reka tujye no ku kibazo cyabajijwe na Placidi Rutahizamu w'i Gakenke. Minisiteri ya Siporo nahoze nyibona nayo ihari. Avuga ati ibikorwa bya siporo, ibikorwa remezo bya siporo hariya Gakenke birakenewe. Ni iki mwamubwira? Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Turashimira Placide kandi dukomeza kumukangurira kwitabira siporo nk'umwari n'umutegarugori. Ngira ngo twabanza tukamushimira cyane, ariko amenye ko Gakenke nayo ishonje ihishiwe. Mu cyiciro cya kabiri cy'umushinga dufite witwa Isonga Program, aho duteza imbere siporo binyuze mu mashuri, Gakenke iratahiwe mu mugambi dufite wo kumenya ko ibi bikorwa by'Isonga bigeze mu turere twose tw'u Rwanda, aho tuzakorana n'ikigo cyitwa Groupe Scolaire Saint Jerome cya Janja, tuhashyira ibikorwa remezo bitandukanye birimo cyane cyane imikino ya handball na basketball, cyane cyane ko tuba twagendeye ku mikino isanzwe ihakinirwa, banakinira muri inter-schools competitions. Ariko turakomeza no kubasaba ubufatanye ku ruhande rwabo kugira ngo ibindi bikorwa remezo bishyigikira siporo bishyirwemo imbaraga, kugira ngo ishoramari ryahakorwa rijye riza ryuzuye, ritareba siporo gusa, ahubwo rireba n'ubundi buzima bw'aho batuye, kugira ngo ubukungu bw'igihugu tubuzamure bushingiye kuri siporo, ariko bunareba n'ibindi byiciro by'ubuzima. Murakoze. Murakoze cyane. Tugiye gukomereza kuri site ya Ngoma. Abari Ngoma, nizere ko mumeze neza kandi ko mwiteguye. Turahava tujya Gisagara. Abari kudukurikira muri Ngoma, umwanya ni uwanyu. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Nyingamuheto Franka, ndi Guhiga y'akarere ka Ngoma. Ndi umurezi witeje imbere, nkaba ndi n'umuhinzi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabashimira cyane byimazeyo. Mu bukungu turakataje, imibereho myiza, imiyoborere myiza ndetse n'ubutabera kuri bose. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, akarere kacu kagizwe n'imirenge 14. Iyo mirenge 14, imirenge itandatu yose ikora ku biyaga byiza bitatse akarere kacu, ari byo biyaga Mugesera na Sake. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turahinga tukeza, ariko mfite ibyifuzo bibiri. Icyifuzo cya mbere, turasaba ko mwaduha umushinga wo kuhira kugira ngo tubashe guhinga tweze mu bihe byose, yaba ibihe by'imvura ndetse n'izuba, tugire umusaruro ibihe byose. Bizadufasha ko urubyiruko ruzabasha kugira imishinga y'iterambere ishingiye ku buhinzi, ndetse natwe tuzabasha kwihaza mu biribwa, dusagurire n'amasoko. Kandi hari n'icyo mwahoze muduha mutubwira ko umusaruro w'ubuhinzi ari muke. Bizadufasha ko umusaruro w'ubuhinzi urushaho kuzamuka cyane. Icyifuzo cya kabiri, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turifuza ko mutwemere mwadukorera umuhanda w'umurenge wa Sake ndetse n'umurenge wa Mugesera, aho iyo mirenge ikora kuri ibyo biyaga twababwiraga, kugira ngo bidufashe mu guhahirana ndetse no kugeza umusaruro ku isoko, kugira ngo mu buhinzi bwacu tubashe kwigira. Mwahoze mutugira inama ko dukwiye kugira umuco wo kwigira. Bizadufasha kwigira kandi dukomere. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze cyane, Frank. Twakwakira n'undi umwe aho ngaho Ngoma, tukabona kujya Gisagara. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Amazina yanjye nitwa Niyo Twagira Jean Damascene, nkaba mpagarariye ihuriro ry'aborozi b'inka zitanga umukamo, kandi umwuga wanjye ni ubworozi. Ubwo ubona mpagaze ahangaha.